igiti kinyica mu kibuno kirazamuka gikwita mu nda ngira ngo byageze nka saa cyenda nenda gupfa mu gitondo ngiye gupfa mu Kristu bita shuti niwe waje kunoragura aho ngaho banjyana kwa muganga sihashika ngwarira sihashika amezi arenze ane hafi atanu nyuma nza kuva sihashika baranze kungura musonde nyijyana icyangugu biba birebire nyigarura I Kigali sonde za kuvamwo ariko sigarana ikibazo cyo kujojoba nje bama igihumbi ibyo birarangira ndi mwonza mura n'umuntu arambaza ngo ariko uvuye he ko uri kunuka ndamubwira ati butuvugana mvuye guhamba imbwa arambwira ngo wahambye imbwa arambwira ngo uzapfura imbwa noneho ndiheba nkurikije n'ubuzima narindimwo numva nzaba imbwa nkubiye ikintu gitangaje kugira ngo mbone irangamuntu byonyine nafashe sogokuru wanjye mushyingiranya na mama umushyingirana muhuza na mama wanjye ubwo se umubyara yabaye umugabo we yabaye umugabo we kugira ngo mbone irangamuntu nongeye kubaha ikaze nshuti bakunze mu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mwamaje gukora subscribe kuri YouTube channel yacu turabakunda cyane rero muri abantu b'abagabo kandi dushimana inama mutugira muri comment mujye mujya muri comment muduhe inama mutubwire muti ahangaha bimeze gutya muduhe amakuru ikintu cy'ambere ni amakuru hanyuma natwe tuzatubagira tubagerere tubashakira amakuru niba kandi ufite ubuhamya wumva bwabera ishuri bagenzi bawe bakurikira umubavu twebwe nta kindi tugamije no kugira ngo tubashe kubaha incabwenge cyangwa se tubashe kubaha n'icyabagirira kamaro kugira ngo namwe mwiteze imbere mubashe gutera imbere mutera imbere akantu gatoya mwari muzi neza yuko buriya abakire bakoresha amafaranga y'abakene ubitanzagura uko bigenda nawe uzarebe ubitsa amafaranga muri kwizigamira abandi bakajya kuyaguza muri banki ese ubundi ubitekerezaho kangahe shora nawe mu mari reba rushora imari shire mu mutungo wa hantu kora akazi kose egoko so rero tugiye kuganira n'umutumirwa dufite muri kano kanya tugiye kuganira nawe hanyuma atubwira ubuzima bwe twumve ko twabwigiraho ndagira ngo kuri kamera yo mu Bavu TV online turi kumwe n'umutumirwa nawe atwibwire hanyuma tuganire nawe kugira ngo tubashe kuganira n'abantu tubuziranye abagukurikiye muri kano kanya bashaka kumva no kumenya ese turi kumwe nandi murakoze amazina yanjye ni Habaguhirwa Jean Damascene sengera mu itorero rya ADPR umudugudu wa Kabare paruwasi ni Rugando ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana batatu yego mfite umugore n'abana batatu hanyuma tujye kuganira ubusanzwe uri umurokore ubundi wakijijwe iki nakijijwe kera tuvuka ku mubyeyi bita Mukangwije abesha bumva mbwiriza nkunda kuvuga ngo ndafashijwe mwene Mukangwije bamwe bajya bambaza ngo nukubera iki uvuga ko ufashijwe ukavuga mama wawe ni amateka y'ubuzima bwa mama wanjye mama tubyara turi abana bane ariko twese nahuje se n'undi dusa nk'abarereye kwa sogokuru nkubiye ikintu gitangaje kugira ngo mbone irangamuntu byonyine nafashe sogokuru wanjye mushyingiranya na mama umushyingirana muhuza na mama wanjye ubwo se umubyara yabaye umugabo we kugira ngo mbone irangamuntu nuko byubatse ni nuko bimeze turashize noneho gose sa mahano wakoze nakundi nari kubona irangamuntu kuko ni ku buzima bwanjye bwari bwubatse nabanyitagaho na data nari nigeze kubona urumva byari ibintu bindemereye bigoye yego hanyuma rero ngo ni se w'imfubyi akaba umugabo w'abapfakazi uwo ni Kristo wamenye
twagize amahirwe natwe turamumenya nawe waramumenye hanyuma noneho rero tugiye kwinjira mu buzima bwawe bumeze gute buteye gute kugira ngo abadukurikira babashe gusobanukirwa neza bamenye ngo turi kuganira na runaka ariko ubuzima bwe nyine nanjye mbwigeho bumbere ishuri wa mugani kumva umuntu wagiye kugira ngo ajye kwaka iranga umuntu abashe kuvuga ati nta bundi buryo nakoresha usibye gushyingiranya sogokuru na mama ugira ngo si ubuhamya bukomeye ngo rero dukorere mu ngata tubwire ni ibintu bikomeye ariko abankurikira kubwiriza nkunda kubwiriza nkababwira ngo ibintu byose biracyashoboka nkababwira ko bidashobokera abana b'abantu ariko ku mana biracyashoboka nabaye kwa sogokuru tuba mu rutoto rukomeye bavuga ko abishwa bakungura ngize imyaka 12 mitamo gutoroka ngaje Kigali ndabyibuka nibyihene ndayigurisha nzi Kigali ku mwana wari ufite imyaka 12 cyangwa 15 kuza Kigali utaje ngubone mwene wanyu cyangwa ari usanze ni byari byoroshye nahise nkomeza ubuzima bwanje ndukira hano bita Faisal ku gaseke mabigiye kitari kirekire cyane mita mboneza kujya mu muhanda mbama yibobo igihe kitari gito abaho baranzi nabaye mayibobo hariya ku gaseke abo bito mwarimu papanje baranzi banzi ndi mayibobo nyuma nza gukura mbona mayibobo utambereye mitamwo ku mukarani ahantu ku makarani ubundi hariya ku gaseke harabadiyakoni wacu bita basere nabatwariye amakara igihe kitari gito igihe kirekire mbu mukarani nyuma naje guhura n'ikibazo kuko hari abantu hari abahungu twabanaga mu nzu rero twabagamwo twari twarashinze ibiti turara ku ikarito umuhungu bita Minani ndamwibuka ashinga ibiti bigose ikarito nzakugira ibyago ngize ibyago twari tuvuye ku gaseke aho ngaho imbere ya Faisal umunsi umwe tutase nijoro ngiye kujyama kubera akazu kari kari mu igiti kirekire aho bita kwa Karemera ndabyuka nkubita cya giti ndakigwira igiti kinyica mu kibuno kirazamuka kigikubita mu nda ngira ngo byageze nka saa 9 nenda gupfa mu gitondo ngiye gupfa umukristu bita Shuti niwe waje kunoragura aho ngaho banjyana kwa muganga CHK ngwarira CHK amezi arenze ane hafi atanu nyuma nza kuva CHK baranze kungura musonde nyijyana icyangugu biba birebire nyigarura i Kigali sonde za kuvamwo ariko sigarana ikibazo cyo kujojoba ujyo najojobagamwo najojobaga inkari zidakama biba ngombwa rero ko fata ishashi z'imikara bari bahari barazibuka nyishumikaho nk'abariyo ngenda ndangirizamo nibyari byoroshye ntabwo nari mfite aho kuba nabaga ku muhanda Faisal rimwe na rimwe nararaga mu tunevu twari duhari papanje barabizi abantu benshi hariya Faisal barabizi uburyo nabagaho ubwo buzima rimwe ku rusengero iwacu aho ku mudugudu wa Meridie icyo kitwa Meridie bise Kabare nari nicaye aho ngaho buzima bwananiye numva ngiye gupfa harimo amateraniro ayo materaniro yarayoboye umuntu bita Mama Divina no bita Thomas umudiyakoni wacu ndavuga ngo ari koko kera mama nigeze numva aririmba ngo mara ngo kwafashaga abasogokuruza nange uzajya ufasha wajya mu rusengero nigira inama yo kuva aho ngaho ngera mu rusengero ngeze mu rusengero nyinjira hari umuhanuzi bitaga Seliman ngira ngo yabaye pasiteri yayoboraga ku muhima aricyo gihe yarataba pasiteri sinyeka kwa kintu ibyibuka bari bamuhaye ijambo ku rusengero iwacu aho Meridie nyine
Nzinabaga mu muhanda nari ninjiye ngiye kumva numva nasaga nabi cyane. Nari nambaye ibintu by'icocera nuka nicaranye n'abantu ndabanukira abantu baramunga. Ah Selimani ajya mu mwuka ndabyibuka yari ari kwigisha aravuga ngo wowe wicaye aho uri mujojoba umva ushaka kujya kwiyahura garukiraho Imana irambiye ngo izagutabara kuvuga ibyo bintu ngo Imana izanabara numvaga ari ibintu bidashoboka numvaga ari ibintu bitazabaho numvaga ari ibintu bitazakunda arambira ngo ikimenyetso ufite ishashi washumitse aho ngaho nashatse kuvuga aravuga ngo urimo urajojo babantu banaguhunze ariko Imana irambiye ngo uzayobora abaraho baraseka baratembagara abadiakoni baraho baratembagara baravuga ati ibyo bintu birishoboka gute ese Selimani aravangiwe hari mwari mu mutsinzi mutsinzi aravuga ati yongorera Selimani ati uzubwiye ati uriya numumayibobo aba kugaseke ni mayibobo ni umuntu ura Selimani asanku wikanzemmo agira ngo aravangiwe ariko nyuma za kujya mu mwuka aravuga ati nukuri Imana irirahiye irambiye ati nyuma y'iminota 5 ikimenyimenyi naguri bwongere kujojo kujojo kuko ndavuga ati byashoboka njya kundasohoka njya hanze kuri toilette ndagaruka ngarutse numva ya minota 5 irashize aha rero niho nahise nkunda Imana cyane ndavuga ngo ibyo nago bishobokera abantu ariko ku mana birashoboka amateraniro arasoza ndataha nyuma rero nkajya ngumanza ku rusengero ariko birangora nza gufata umwanzuro kujya mu rusengero nkaguma nkajojoba hari abana bangu twabanaga baranyirukana banyirukanye mitanjya mu gishanga hari ya munsi ya CND abakristo benshi baba biremera baba bazaki micanga baba zaki mihurura baranze nabaye mu gishanga igihe kirekire mabari ari homba ku buzima bwarananiye nyuma mbaho ngaho nguma gusenga Imana ikagimbira ngo izanabara Imana ikagimbira ngo nzagukomeza nange ngoma gusenga ariko buzima bwaranze nyuma rero nibwo naje kugira umunsi umwe njya ku rusengero turimo dusenga umuntu zarambira ngo Imana ishyizeho finish kujojo muyandi magambo arambira ngo irabikijije kubwa amahirwe birakira birakira ari ku buzima buguma kuba bwabo wari waragiye kwa muganga wari warabiretse nagiye kwa muganga kubera kubura amafaranga birahagarara birahagarara abanguyemo sonde rero bibangombwa kunguma kujojoba nkajyana nanuka hanyuma ubu ngubu twihutishije kugira ngo tugere ku ngingo zacu icyo cyari igihe cyo kuba mu gishanga yego hanyuma noneho byaje gukira neza byarakize gushaka n'umugore ariko nihuse maze gukira nagiye ku rusengero umunsi umwe munarambira ngo Imana gutabaye mba ndanakize mba ku rusengero senga ariko nkata mu gishanga nyuma haza kubaho habaga icyumba cyo kwa kabiri abakiyoboraga barigendera ariko imbere gato nagumye kuba muri rwazo mvuga ku muhanda nkajya nguma mvidura amatuwarete icyanangaje rero Imana yambwiye ngo izanabara niwo munsi nagiye mu gipangu cyo kwa gakuba umwana bita bagira uwabo arambira ngo mbonye kiraka nyira umukarani arambira ngo mbonye kiraka cyo guhamba imbwa imbwa yapfuye arambira ati ngwino njye kurangira kiraka aho yakoraga bita bamuhamagara ariko nge mitanjayo ndakomanga ngomanga umuntu wahabaga bita soso aranyingurira arambaza ndamubwira ngo hano bambwiye ko hari kiraka cyo guhamba imbwa arambwira ati kirahari arambwira ngo uraca ngahe ndamubwira kubera inzana n'umubabaro n'ubuzima ndamubwira ngo urame igihumbi fata imbwa ebyiri nzishyira mu mufuka ndazimanura njya kuzijugunya igipfano bita muri golfe nje bama igihumbi ibyo birarangira ndi mwonza mura n'umuntu arambaza ngo ariko uvuye he ko uri kunuka ndamubwira ati butuvugana mvuye guhamba imbwa
arambwira ngo wahambye imbwa arambwira ngo uzapfura imbwa noneho ndiheba nkurikije n'ubuzima narindimwo numva nzabimbwa ariko ndashima imana ko nyuma yo guhamba imbwa ngeze mu rusengero imana yambwiye ngo no kuba kugiye kuzabimbwa kubera wahambye imbwa ubu nago ndimbwa ndi umugabo yego uri umugabo biranagaragara ubiranagaragara kandi urasobanutse nkuko turi kubibona nagira ngo none tujye kuri ntuza ibyo byose byarabaye urwo rugendo rw'uburwayi burabaho buratambuka uhambye imbwa batuzabimbwa ntibikunze ubu warashatse umugore ubu narashatse mfite umugore umwe n'abana batatu nakoze urusengero nakoze ubukwe kuri meredi ya hunga bwiza cyane butangaje ha handi Selemani yavuze atahangaha ahangaha nyuma naje no kwayobora mayobora ni cyumba mba n'umuyobozi waho nyine mayobora igihe kitari gito nanubu umwitorero ufite muwe mu burimo ubundi umuyobozi w'icyumba cy'umudugudu wa Kabare hanyuma noneho duha urugendo rwo gushaka umugore byahera koroheye kutari ufite umuryango twarasenze tusengeraho muri gorofe turasenga igihe kitari gito imana irambwira ngo umva icyantangaje inzara yarandiye umunsi umwe ndi ku rusengero mbwira imana ngo wampaye ifiriti ifiriti imana ngiye gusenga ngo imifiriti ngeze mu gishanga imana irambwira ngo singo ngo ifiriti uzayijyana guhaye umugore imana imbwira umugore nta n'igiceri cy'ijana imana imbwira umugore nafite ahomba ntabwo byumvikanaga ndataha ndi ku cyumba hari umukobwa wari uri tubana yari ari kwiga kaminuza icyo gihe imudendi sohotse ndamubwira ngo ariko uzi ko nagukunze arambwira ati reka reka ntabwo nakwemera ihangane narafashwe ndavuga se aranyanze ariko nyuma y'igihe nawaza kumbwira ko yankunze biba ngombwa ko ndi kwihuta biba ngombwa ko tujya ajya kunyereka iwabo icyanangaje nageze iwabo sanga aho hantu ngiye kurambagiza umugeni naha viduye toilette bimwe byo kuvidura bakora toilette bazividura hepfo yaho naha viduye toilette haruguru yaho naha viduye toilette yewe no mwugo rugo mbona naha viduye toilette aranyba makaribu ndinjira nicara muri salon namwe murabizi mujya kurambagiza ko byabagendekeye ngezeyo bazana umunyirasengera soka aramubaza ngo uyu se niwe mukwe ndamubwira ndavuga ngo eh aramukobwira amubwira ngo eh aramubaza se akora iki aramubwira ngo ni umukozi w'Imana ngo he umukozi w'Imana ahita ambwira ati reka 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 nabukwe buriho turicara hashize umwanya arambaza ngo ariko ntago ari wowe waba waravideye toilette mwibi bice wari wavuze icyo kugenza narakivuze wari wakivuze ariko umukobwa yari yakimubwiye arambaza ati ariko se mbwira ntago ari waba waravideye toilette hariya nkuru hariya hari mbura ibyo mvuga ndaceceka ndiyumvira ariko akanyabugabo karaza niyo mpamvu mbabwira ngo ibyo nibishobokera abantu ariko kumana byose birashoboka niyo mpamvu mbwira abantu ngo utarapfa biba bitararangira niyo mpamvu mbwira ishuti abavandimwe nkababwira ngo ibyo mubona umuntu atarava mu mwuka bataramujyana ngo bamushyingure rusororo ubuzima bwe bwahinduka birarangira arambwiye tugumanaho arambwira ati ese waba ufite toilette muri cyo musubiza musubiza ndamubwira ati rero ndiyumvira ndamubwira ati mita numva ngiye mu mwuka ndavuga ati hari kera naramenya Kristo umukozi w'Imana ubundi umukozi w'Imana ntago mpambembwa arahindukira abaza umukobwa ati se umukozi w'Imana ahembwa ngahe umukobwa aramubwira ngo arakora nyine Imana ikamuhemba urumva nibyari byoroshye tuhagura kuko wabuhakanye turataha birarangira turitahira nyuma uza kuba umukwe wawe nyuma rero byaje gutinda njya gusenga ikanyariro mvayo ndaguma nyobora icyumba ndigira inama ndavuga atari ko impamvu basuzuguye nuko naha videye tuwarete mfata umudiyakoni bita papa niyo yarafite imodoka ndamubwira ati nagiye kurambagiza abarambega ngwino tujyaneyo dusubireyo dusubirayo tugezeyo babona tuzanye imodoka bahita badukingurira
arambira ati wowe nuvuge ninjye uravuga iki kugenza diakoni tugero baradusuza noneho nafata batanguriye cyage hinjayo barayingurira arambaza barambaza ati se ahita president anyira president ati uyu ni umusore wakunze umukobwa wanyu yifuza ko mwabana ya babana twese ati babana ati mbona asankubwiye mukana ahita avuga ati urumva se umuntu yabi mu mugeni ubukwe butangira gucyo ubukwe buratangira nta n'igiceri biratangaje nuko ya reka rero wenda dutera amatsiko abakurikira umubavu TV online nizere ko tari ubwa mbere tuganire tuzakomeza kujya tuganira ni ubutaha n'ubutaha uzatubwira ikindi gice cy'ubuhamya bwawe birumvikana umuntu waciye muri ubwo buzima bwose ubuhamya bafite ni bwinshi umubabaro w'umuntu ubushobora ku guhumuriza undi muntu ufite umubabaro n'ubundi muri icyo gihe nk'icyo ngicyo ntekereza ko hari abantu badukurikira muri kano kanya ariko bafite ubuzima bavuga ngo ntibushoboka ariko ntekereza ko dushingiye ku bwawe n'ubw'abandi badukurikiye bizakunda kubadukurikira nagira ngo wenda tusa nkaho tugana ku musozo ufate nk'umwanya mutoya ubwira abantu ijambo ryabafasha muri ibi bihe turimo bitoroshye bya corona virus ibihe bitoroshye ubukungu bwarahungabanya bw'igihugu n'ubw'isi abantu bw'abantu bwarahungabanye buri muntu wese yakozweho n'ingaruka z'ibyo ngibyo ariko abari mu mana bashobozwa byose na Kristo baha imbaraga cyane urababwira ikirere muri kano kanya nkunda kuba muri Matayo ibice 19 umurongo wa 26 haranditse ngo arabitegereza arababwira ngo ibyo nago bishobokera abantu ariko ku mana byose biba byishoboka nange reka mbabwire ko ibintu ku bantu byarangira kushuti bikarangira kubabyeyi bikarangira ariko ku mana biba bigishoboka impamvu bigishoboka niba nje narima yibobo ubu nkaba ndi umugabo utunze umugore n'abana batatu fite naho naguzi bisobanutse ko umuntu wari wabaye kwa kundi kujya muri Yesu kujya muri Yesu bimuhesha agaciro sinakubwiye n'ikindi ubu nge nyobora ministeri yivuga butumwa ikorera ikinyinya abahaza bajya bahabona harimo abantu barengaza baza babaza Pastor Damascene kubera Yesu ndabwiza abantu kuri baguma n'ibyiringiro bagume muri Yesu bagumane nawe bakizwe ibintu byose biracyashoboka Imana ibahumugisha murakoze cyane reka udusengerere Imana hanyuma dusoze ikiganiro tugiranye Imana ya Aburahamu Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana ya Shadaraka na Abednego. Imana se umwami wacu Yesu Kristo. Byiringiro by'abizera. Topere dry sans forme. Imana y'imbaraga ifite ububasha ndetse n'ubushobozi. Ibintu bidashobokera abantu ku mana birashoboka. Hari abarushe, hari abaremerewe n'imitwaro. Ndabasengeye kugira ngo Imana ibatabare. Kandi uwiteka abagirire neza bimenyekane ko ari Imana ibatabaye urakoze kubikoza mu izina rya Yesu Amen.